muzatugarukiho imbere y'Imana babibemereye rero kandi birabiganza byabaheshaga n'umugisha turaza kubasengera kuko n'ubundi turi bwongere no kuberekana muri iri teraniro. Yeah.
baze barashaka gusaba uburenganzira bwo gutangiza umushinga w'ubukwe nimubibemerera muraza kubigaragarisha ibiganza. Turagira ngo dusabe umusore wacu umuyobozi wa minisiteri y'urubyiruko Kwizera Joshua atambukira aze hano. Yakundanye n'umukobwa witwa Nyirasabimana Tasiende nawe natambukiye aze hano. Joshua na Tasiende rero bahagaze imbere yanyu. Turagira ngo niba nta kibazo mufite gutangira mugatura imitobe mugatera igikuta mu murenge hanyuma mukazaseruka hano mukimbagira mwambaye ibyera kandi bikagenda neza. Ndagira ngo niba minisiteri y'abagore hano Donata hari atambuke aze hano. Ndashaka ko ari we buriya arimo aravuga ati inyungu zitangiye kuzaho ugiye kubona umugore. Buriya arimo aravuga ati nabonye umugore n'undi ataraba umugore. Reka rero dusengere umushinga wabo kugira ngo Imana ibashyigikire kandi Joshua yagiye ashyigikira urubyiruko rwe rugakora ubukwe neza. Urubyiruko namwe mube hafi Joshua azagira ubukwe bwiza, natwe bagabo natwe bagore. Reka rero abasengera Imana. Uri Imana yo kwizerwa, uri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera. Turagushimye kuko wabanye natwe muri byose yatambutse. Turakubaje kuko buri munsi wa none wabanye natwe mu iteraniro. Ndagushimye kuko warinze Joshua, kagushimye gatera intambwe yo gutangira umushinga w'ubukwe. Natwe ababyeyi turamusengeye Mwuka wawe Imana n'abazenguruke. Yewe Yesu Kristo watashye ubukwe bw'Ikana n'ubu uzamutaye nibabuze ikibanza ntiheruka. Uyu mushinga turawukweretse. Nyemerera ibitabo by'Imana bihunge garagaza abazengu n'imvura zikwitse. Umuriro w'Imana uzenguruke kandi uravugisha dusengera abasore n'abakobwa nabo tubagirire neza kugira ngo nabo bazagere ikirenge cyabo cyane cyane abo mu itorero ryawe. Urakoze urabona amakuru y'Imana kwizera. Akira y'amashimwe tugutuye Mana, imitima yacu inyuzwe n'ibyo wadukoreye. Tukuranguriye amaboko twibutse kugira neza kwawe. Akira y'amashimwe akira tugutuye Mana, kamiwe imitima yacu inyuzwe n'ibyo wadukoreye. tukuranguriye Amaboko twibutse kugira neza kwawe. amasi ku mwami w'abami. Haleluya.